abanyamuryango basaga 200 nibo bari bitabiriye iyi nama ya biro politiki yibanze ku ngingo zitandukanye zirimo imiyoborere izamura iterambere n'imibereho myiza y'abaturage guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda hahangwa ibishya bifite ireme haba imbere mu gihugu no hanze yacyo ndetse n'isuku nk'isoko y'ubuzima buzira umuze no gukumira ibyorezo. Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba na chairman w'umuryango RPF Inkotanyi yashimye uburyo igihugu gikomeje kuzamuka mu bukungu ndetse n'uruhare buri wese abigiramo. Yerekanye uburyo mu mwaka wa 2018 ubukungu bwazamutse ku kigero cy'umunani n'ibice bitandatu ku ijana buzamuka ku munani n'ibice bine ku ijana mu gihembwe cya mbere cya 2019 mu gihembwe cya kabiri bwazamutse ku kigereranyo cya 12 n'ibice 2 ku ijana. Ibi ngo bigaragaza ko hari byinshi byiza bishoboka kandi ko byose bishingiye kuri politiki n'amahitamo mu Rwanda rwakoze. Iyi kandi ngo niyo ntego ya RPF kuva kera hagamijwe imiyoborere myiza, iterambere no guhesha ishema Abanyarwanda. Gusa yagaragaje ko hari ibitagerwaho biturutse kuri bamwe batuzuza inshingano zabo. Yatanze urugero ku bayobozi baheruka gukurwa mu myanya. Kuvaho is a logical conclusion. Niho bikuriye kuba biganisha n'ubundi. So ibyacitse nuko wagira umubare wa mayors uko wabungana kose badakora ibyo bakwiriye kuba bakora cyangwa se batabikora uko bakwiriye kuba babikora. Icyo nicyo kibazo cya mbere, kandi icyo kibazo iyo ugikemuye bwa bukungu burakura n'ibindi byose Abanyarwanda bifuza kubateza imbere biraboneka. Iyo utabikora ni ukuvuga ngo ibyo Abanyarwanda bifuza ntabwo bazabigeraho cyangwa se bizatinda kubigeraho, bitwara igihe kirenze icyo byari bikwiye kuba bitwara. Ahubwo rero ntitugatinde kugira ngo abadakora ibyo bakwiriye kuba bakora bakorera Abanyarwanda bagende bagerageze ibindi ahandi babise abandi Banyarwanda bagerageze bakore ibyo bakwiriye kuba bakora. Umukuru w'igihugu kandi yasabye abanyamuryango gufata ingamba zo gukemura ibibazo bikibangamiye Abanyarwanda birimo ihohoterwa iryo ari ryo ryose, umuco wo kudahana, impanuka zo mu muhanda ziterwa n'umuvuduko mwinshi w'abatwara ibinyabiziga, ubusinzi no gutwara imodoka nta byangombwa byuzuye. Yavuze ko kutamagana ikibi aho kiva kikagera bidinda iterambere. Ku kibazo cy'ihohotera rikorerwa cyane cyane abagore n'abakobwa, umukuru w'igihugu yavuze ko uyu atari umuco w'Abanyarwanda, ko gikwiye gukemurwa vuba. Ariko iyo mico yo guhohotera abagore ituruka yavuye ko atari ikinyarwanda. Nyarwanda bubaha buri muntu wese, bubaha umuntu mukuru, bubaha umwana, bubaha byagera ku mubyeyi ho bikaba akarusho. Ririya hohotera tudakemura buriya naryo ritwambura gutera imbere, ntabwo mwari mubizi. Umukuru w'igihugu yasabye abanyamuryango kongera imbaraga mu kunoza imikorere, imikoranire ndetse no kubazwa ibyo bashinzwe kugira ngo byihutishe intego y'iterambere igihugu cyiyemeje. Iyo ubaye ubwirwa gusa n'abo witwa ngo urayobora bagahora bakubwira ibyabaye, rwose naguhamiriza ko 50% ngo wenda niba ari igitangaza bizaba ari byo, ibindi 50% bihora atari byo. Ariko bigasubirwamo buri kanya, buri muntu wese ukabaza ugasanga ntabwo yakurikiranye, ntabwo yakoze icyo yagomba gukora, ntiyagikoranye n'undi, ntiyavuganye n'uwo bagomba gukorana. Ibyo byose bifite icyo bidutwara, bitubuza kugera ku byo twashoboraga kugeraho.
wabyanga wabikunda niko bimeze kudakurikirana kutavugana bitubuza kugera kubyo twari dukwiye kuba tugera. Inama ya biro politiki y'umuryango RPF Inkotanyi iba gatatu mu mwaka n'ikindi gihe bibaye ngombwa igahuza abayobozi kuva ku rwego rwo hejuru kugeza ku nzego z'ubuyobozi mu mirenge. Iyo kuri wa gatandatu yarigamije kurebera hamwe impinduka zigomba kuba mu gihugu na gahunda zigomba gutuma habaho izo mpinduka.